My life in high school. Siko wakonje, wabaye iki? Kuvana Briana yagenda akabanza akagucanganyamo utuntu tw'udushyiramo mbona n'amatama atakingana, wagiye ukanguka. Igihe nyine ntekereza nkibaza ubutekereza iki ese kugenda uteranya abantu Ahubwo bya Brian ubu bizanye gute? Wowe utekereza ute? Wajya utekereza nk'umuntu mukuru. Bya Brian bizanye gute? Ku isi ubabara se? Ku isi ubabara. Ntukajye ubikoreshwa ibyo ntabwo mbikunda mu buzima bwanjye. Akantu nakubwiye warakibagira, nakubwiye ati na papa nshobora kuba mukoraho gutya agatuza. Gusa ujya wiga uhorana n'abari abakobwa iyo ukuntu mugendana muri igikundi gusa bizagenda bite? Mujye ugabanya n'amagambo, nimba uzanye boro jya uzizana utari kuvuga amagambo. Amabuja ariko urabizi njye mba natumitse. Gutumika nagira ngo nkurabure nyine n'iki utazabaso hano ku ishuri, abizi turi kwiga. Soshya afite ubwoba. Aya turi ku ishuri. Nawe ese udakorana se nawe we afite ubwoba. Aya ubwoba bw'iki? Ntari bimabuja. Ubwoba bw'iki? Sinakugize akayobe ubwo utangiye. Duhuze. Ahubwo ubu tuje byatarishe niwe mujyama twigana mbona uri serenda. Yewe mani naje aha ngaha mbona kubana n'abajama rero mbona bigoye kabisa, uretse gutuza nyine kwicara ugakora icyakuzanye ntabwo nabonye abandi batabishobora. Reba kuriya kuntu baba bameze muri classe, ubona wewe wabishobora. Ngo harimo n'uwo bafunze. Kenny niwe bafunze. Kenny baramufunze bamukatiye umwaka umwe. Ariane rero ikintu nari nguhamagariye nari nkuzanye kugira ngo tuganire ku kijyanye n'izina ryawe. Abantu bose bari kuva muri iki kigo, urutonde rw'abantu bose mfite hano bamaze kwirukanwa muri iki kigo bose uko bangana bose bagenda bikoma izina ryawe. Uraramuka usohotse aho ngaho usohokere rimwe, gende muri dore ufata ibikapu byawe ukomeza. Yego ndumva urukundo rumeze nabi kabisa. Urundi kugukundana no muri ino minsi nzana ndi kurukura. Kandi ndi kugukunda. Yego. Siko cross. Rwanda se gute? Rwanda se gute? Siko cross twicaye. Mwihorere wowe just be cool. Ntari kuri kwirukanka ako Joella. Nta soni uri kutsinzuguza hano bantu. Mwese urambaye. Mwavuze rero twe numva rutari bwirukanka. Hagarara hano. Mwese utekereza ko kuba yirukanka. Reba ye. Kaga ngurinda reba hano ndeba. Yewe imikino yawe ntabwo wayinzana uri kumva neza. Uzajya umenyera bano bana bose.